Uyu mugabo cyangwa uyu musore abona neza yuko agufite, yagushyikiriye neza, agufite mu biganza bye. Niyo mpamvu nta mbaraga yongera gushyira mu rukundo cyangwa se mu mubano. Uzasanga nta mbaraga, nta bushake gifite nk'ubwo yatangiranye. Yari wa muntu rwose ukwitaho rwose ukumva uraryohewe, ariko ubu ngubu rwose uzasanga neza yuko ni wowe ahubwo umwitaho, kandi umwitaho wowe bikurimo mu mutima, wumva neza yuko ari umuntu ukunda cyane ukamwitaho. Niyo mpamvu umukorera ibintu byinshi cyane, ukamuha ibintu rwose bitandukanye. Rero uba urimo kwiyangiriza wowe ubwawe. Nakubwira ngo rero nubona bino bintu rwose, umugabo atangiye kudashyira umubano cyangwa se umusore imbaraga mu mubano wanyu, nawe hagarikira aho ngaho, anabone neza yuko yanagutakaza, abone neza yuko atagufite mu biganza byawe, ushobora no kuvamo nk'uko wagiyemo. Ikindi kintu cya kabiri, nta kintu na kimwe yongera kuguha. Yari wa mugabo cyangwa se wa musore waguhaga impano zitandukanye, kandi rimwe na rimwe anagutunguye akaguha amafaranga se. Uko arushaho kukubona neza yuko muri kumwe kandi mukunda rwose, umufitemo amarangamutima menshi cyane, nta kintu na kimwe yongera kuguha, ahubwo uzisanga ari wowe utangiye kumuha bya bintu byose yajyaga aguha mbere mugitangirana umubano kugira ngo akugire. Ni wowe wongera noneho, cyangwa se ni wowe utangira kubimuha, we nta kintu yongera kuguha. Kubera iki? Arabizi neza ko aragufite, ko nta hantu ushobora kujya. Rero bibirindure, umwereka ko wanagenda, ntakomeze kubyizera. Gatatu, noneho rero aragusuzugura, ntabwo yongera kukubaha. Uzasanga rwose ya marangamutima yari afite muri kumwe mu ntangiriro ntayakigaragaza. Uzasanga rwose akubwira amagambo yose atakubashye, araguhamagara mu mazina ukuntu, kandi mbere ajya kwita amazina y'abachéri n'abachouchou. Mbese ubona yuko uburyo ki yagufataga rwose byarahindutse. Rero mukobwa, mudamu, ugomba guhora ucanye ku maso. Nubona umugabo hari ikintu yahinduye, nawe hindura, nawe hinduka. Uzasanga ari wa mugabo cyangwa wa musore utangira no kurira imbibi zawe. Ibintu byose wanga arabikora, ibintu byose ukunda ntabwo abikozwa. Rero gira ubwenge, nawe umwereke neza yuko ibyo arimo gukora urimo kubireba. Uko urushaho kumwemera akakurira izo mbibi, ibi bikubabaza akabikora ntagire ikintu ubikoraho, ibigushimisha ntagire ibyo akora, ntugire ikintu ubivugaho, arabikomeza nyine.